Wanjye wahabonye se mwana? Nahabonye sha Fabiya. Bameze neza, chéri wanjye, kandi Barakize se? Barakize cyane. Byataye. None se tujyayo se? Reba n'urupangu, barakize. Tugomba Tujye gusuhuza chéri wanjye nyine. Tugende, ariko rero shaho, ndakoze wa mugabo. Ndakoze, ndakoze. Unzi iki se? Ugira Kandi inda nini. wakabyara. Ugira inda nini. Ubwo rero ikintu mwisabiye, ugomba kugabanya inda. Baduha ibiryo ukarya gahoro, kwa kundi kwawe ntako nshaka. No njya gahoro, ariko n'ubundi. Oya, hari igihe ujya ucuracurana. Ndiyumanganya ntaseba kwa mabukwe mwana. Wiyumanganya utaza kunsebya. Wahabonye kwa chéri? Ngwino tugende. Karimo urupangu sha, baburetse, niba urupangu sha, ubu ni wari we sha naya data. Reba, wamubonye chéri wanjye na muzehe wiwe? Papa, uriya niwe Muraho. chéri wanjye nakubwiraga. Murakaza neza, murakaza neza, murisanga. Muraho muzehe. Uraho neza, amakuru ya musore? Amakuru ni meza. Uraho nawe, mumeze mute? Muraho. Murakomeye? Chéri wanjye. Muraho. Uraho, uraho. Yego. Umeze ute? Meze neza. Utambuke wicare. Ah, nimwicare, nimwicare. Murakoze. Iwanyu se mumeze mutera? Iwacu imvura iragwa, nta kibazo. Ah, murakomeye, murakomeye. Turakomeye. Murakaza neza rero, murisanga. Hano mu rugo iwacu nta kibazo. Ni muko wagiye guhamagara mama wawe akaza agasuhuza abashyitsi. Kamurebe. Murebe rwose aza abasuhuze, asuhuze uyu muko wacu unyeretse ya nawe twari tubazi, muragenda mugakundanira iyo, eh? Ntitubimenye. Njyewe ntabwo nkunda kuboneka cyane. Hari ibintu mba mpugiyemo, sinjya nkunda kuboneka. Aha ni byiza cyane rwose. Niyo mpamvu. Hasi umukobwa we ko mbona yatinze, mudamu wanjye rero barimo acyaracyara mu tuntu twinshi, buriya hari utwo ari gutunganya. Ah. Suhuza abo bashyitsi rwose. Turakomeza. Karibu iwacu. Aka ni akecuru kanjye. Murakabona ariko. Aha none mwa, ntabwo aba bashyitsi bakira? Babaze icyo bafata rwose, hano mu rugo iwacu nta kibuze, murisanga rwose. Chéri, urafata iki? Njye mfata igicupa kinini cy'icyatsi bita cya Skol Malt, kinini cy'icyatsi. Njye ni agapeti Skol. Ngenda ubarebere rwose bamireho, ndabona n'izuba rimeze nabi. Ah, icyaka kimeze nabi. Nta kibazo, hano nta kibuze rwose, nta kibuze, icyo kunywa kirahari, ibyo kurya nta kibazo, nta kibazo rwose, murisanga. Murakoze. Kwezi. Murakoze chéri. Muryoherwe rwose. Kararyoshye. Ntunsebye koko. Ni ubukwe se wakata? Ubu se uyu None mukobwa- uyu ni urwandiko pe. Uyu mukobwa wacu se tujyanye kuri iki gisahiranda? Ubu se ibi ni Iki ni ikizamurya? Ni ikibura ibyo kizamurira kirya? mu nzu. Kizamurira mu nzu pe. Kizaba Umukobwa ni- wanjye, yewe yewe, turi n'umukobwa wanjye ngo arahomba we. Umva abaturage. Ah, mwaje rero twe twarangije kurya, ubwo bagiye kubagaburira, mwihangane mukoremo murebe ko mu nda hajyamo agacucu. Nta Iyo kibazo. twarangije kurya rwose, twabirangije kare, twe nta kibazo. Mimi, waje ukakira abashyitsi? Ateka. Apeti chéri. Merci. Yego rwose. Merci. Ariko nimugire ubwoba, nimurye, ibiryo birahari, muvuture rwose, hano nta kibuze iwanjye, ibiryo Birahari. birahari byinshi cyane rwose, nimurye Turye cyane. muvuture, nta kibazo rwose. Okay. Yakuja utandu. Twagomba. Ibi ni ibiki dukorera? Uyu niwe mukwe wacu. Nanjye biranangaje. Umuntu urya gutya se ntazakumira mu ngurira? Yewe, ndebera, ndebera, ndebera. Mimi, urambabaje, umva, urambabaje. Ewe. Uyu ni umukwe, urambabaje gusa, nta kindi. Biraryoshye. Uyu ni umukwe watuzaniye. Mimi, ibi ni ibiki koko? Uyu ni umuntu Ngo bafite n'ibindi, ngo baratuzanira ibindi, ni ntugire igisimba. ikibazo. Uyu ntabwo ari umuntu, uyu azakurya. Biranangaje nawe. Iki ni igikoko, ni umuntu, ni iki? Njyewe ndamushingira umukobwa wanjye mbadoga bakinya. Uyu ntabwo yambera umukwe. Zana uyu wundi, zana cya kibando cyanjye, zana nkukobetere bw'imbere mu rugo. Uyu ni umukwe.